Intare Rayon Sport nyuma ya Bene Urwanda Kafu ubu tujye kuri Rayo Intare Ferwafa situasiyo ya Rayon Sport ni intare ikomeje kuba gaterera nzamba sindi ikibazo gihari bamwe Ferwafa Junior yasohoye itangaza ibwira intare yuko ikirego igiteshe ngo giteshe agaciro bagomba kwitabira match wabonye ibyo mu ntare nyuma bahise batangaza intare irashishimura intare bameze nk'abantu bavuga ngo sha wikanze ko ndagafuka imvugo arimo nange rekanze nkwere kundi we ariko nibyo twatangiye ikiganiro tuvuga ipfundo ry'intare na Rayon Sport diri kuri boso bakagombye kuba ari gukemura iki kibazo ari nawe biri kugira ariko reka tubazadusobanure situation y'abanyarwanda kubera ko twese buriya naga bari bose bakurikije twiyatanda tukagira ngo abantu bose bazi uko byagenze ni sore ngure ryabanye ya muri ya muruya just summer uko byatangiye Rayon Sport yivana mu gikombe cy'amahoro komereza hori goga byatangiye ikipe ya Rayon Sport ifata umwanzuro uko yikuye mu gikombe cy'amahoro bitewe nuko amasaha n'ahantu bagombaga gukinira n'ikipe y'intare mu gikombe cy'amahoro birangiye ku minota nyuma babwiye uko byimuwe muri uka twari muri studio ndabyuka nari kumwe na Kwizigira hari ku munsi w'abagore sibyo niba nibuka neza hasohoka itangazo ry'uko ikipe ya Rayon Sport n'ikipe y'intare bagomba gukina haciyemo umunsi umwe gusa byigijwe imbere bahita bahindurwa n'amasaha bemezwa ko bagomba gukina siko byagenze bari bafitanye match ku wa gatatu ari ku wa gatatu babwira uwo saa sita z'amanywa uwo munsi abareba bari no kujya mu Bugesera abareba barimo barajya mu Bugesera babwirwa ko match igiye ku wa gatanu ibabwira ko match bagomba kuyimura ku wa gatanu kuko saa cyenda bagomba kubera match ya APR na Ivoire Olympique icyo gihe bababwira ko ikibazo ariko nta matara amatara ntayahari mu Bugesera kandi matches zigomba gukinwa mpaka habonetse utsinda habonetse utsinda baravuga bati in case ariko bari muri rezo bari ufite rezo haba prolongation ebyiri ati byaza kugorana yego so Rayon Sport ibwirwa ko igomba guhagaraka ngo igomba gukina kwa gatanu Rayon Sport itumiza press conference kubaga yateguraga match ku cyumweru na AS Kigali ya shampiyona bahita batumiza press conference baravuga ati Ferwafa yadusuzuguye iduhinduraho amasaha kandi hari ibyo twa twaraye twumvikanye ariko rero ma twese twatuzi icyabereye inyuma ya rido inyuma ya rido ibyabaye nuko match ya APR na Ivoire Olympique bavuga ko badashobora kuza muri vestiaire yabanje muri Rayon Sport na n'intare baravuga ati vestiaire ni imwe ntabwo twakwinjira muri vestiaire yavuye muri Rayon Sport n'intare se ni ubwambere ibyo bintu bibaye ubwambere match ibaye saa sita ikaba saa cyenda ibyo byateje ikibazo sibyo Rayon Sport ivuga ko hari ikibazo gikomeye itagakwiriye gukomeza mu gikombe cy'amahoro nyuma intare zirandika ziti nimuduhe mpaga kuko twabuze ubundi intare zo zagiye intare zo ntago zagiye ntago zagiye intare zizi neza hari n'amakuru yuko ntago utera amagari kuri muri hoteli cyangwa urihe utera amagari ku kibuga oya zashakaga amagari ku wa gatanu yo ku wa gatanu nyine zagezeyo gatanu ntago zagiye kandi Rayon Sport yamaze kwisubira mu gikombe cy'amahoro intare bashuti banjye niba mutarageze ku kibuga ntago mwari mfite uburenganzira bwo gutera amagari gutese kandi mutageze ku kibuga ntibibaho mutagaragaye ku kibuga murya amagari iba abantu bageze ku kibuga n'abasifuzi bara protokole amaga abasifuzi baraza bakishyushye ekipe imwe ikishyushye igatangira umupira amasaha y'umukino akagera abasifuzi bagahamagara ekipe ngo zisohoke bakaza ekipe abataka bayo cyangwa abandi kinyi babiri bakajya ari imbere bagakora kuri mu ifirimbi agakora agata soza match agata akora raporo ahubwo maga ariko wasanga maga bavugaga ariyo mu mategeko kuko nayiremewe iyo urwego rubishinzwe intare yari ifite rezo kuko Rayon Sport yamaze kwidekarara ko itazakiyikuye mu gikombe cy'amahoro ahubwo intare ntago zari kurekera amaforufe intare zari guma kurekera ama gukomeza baziho umuntu bazahura nayo mpamvu dutere maga bitatu ku busa byo ntago byumvikanaga neza hanyuma rero ikipe ya Rayon Sport yaje gutangaza kivuyemo kwigarutse ko nyuma yo kuganirizwa urumva ikumva ibintu biri mu burenganzira bwayo bayita murera no mubasha bwayo igarutse Rayon Sport yo kugarutse urimo urabyumva intare ziravuga ziti mugarutse mute twe twagombaga gukomeza intare zitanga ikirego muri Ferwafa Ferwafa irababwira ati mwebwe intare ntabwo mufite uburenganzira bwo kurega
nyuma byumva igisubizo cyarasohotse ejo bundi kwa gatano barabuga ati ntabwo tumaze gusuzuma ikirego cyanyu nta shingiro gifite ahubwo twabamenyeshaga mbere twabamenyeshaga ko mugomba gukina ko mugomba gukina urumva ko wa mbere intare ziti inama itegura umukino nawe twatumiyemo abayigiye abari bo bazakina kindike Ferwafa yagomba gukina na Rayon Sport kibaruwa y'intare ivu kumusozo harya hasi kumusozo harya hasi kumusozo w'intare yuko gati bito byabuza sinye kumusozo w'intare ngiye niho nakunze cyane kanze mashaka mwanyereke no mu gihe uri kuhashaka president w'intare gati bito ebana muri iminsi fande gati bito rwose anga wanyemeje arawe yavuze ati mu gihe tutarasobanukirwa impamvu nkintu utabaye tariki ya 10 dusanga ibyo mukino wo ku itariki ya 27 bitatureba aho ni hane hanyuma kuko inama zose zijyanye nawo na nimwe twatumiwemo impande zitabiriye izo nama izo zizawukina ubwo izo mpande nebyi aho ngaho no munyamahanga mukuru Philbert araza aravuga ati tugiye kwicara nk'ubuyobozi turebe icyo dukora mu rwego rwo gutanga umuganda wacu mu guca kajagari ko gufata ibyemezo bishingiye ku marangamutima cyangwa gutonesha kuko ibyo bitesha agaciro irushanwa twubaha intare nazembeye nge angafize intare wafa umenya ari izi ku intare zimeze nk'andi ma ekipe yose mu cyiciro cya kabiri ufatira imyanzuro za zindi zepfu ngiyo za uzi kwa kundi umanika agati wicaye wajya ukamanura ugahaguru Ferwafa ibyayibayeho nk'ibyabaye kuri be aha hari uwavuze bene yaravuze ngo hari uwavuze ngo muri ikesi ubusanzwe urwanda ntabwo rujya rurekarama ngo muri ikesi ngo bizarangira ngo intare ngizaba bene ngo hanyuma ngo Rayon Sport ngo ibe urwanda oya ubusanzwe ngo bene ngo yarize ko abanyarwanda batajya barekarama ono umuco wabo ngo gutwara ibintu gahoro ngo ntago barekaramo ngo afere yararangiye afere yararangiye tuzakinira muri Ben so rero nibyo byabaye kuna ariko nubwo twabiseka twagira nibyo kuki mikorere nkingi ikomeje kuranga wa mugani ibyo benshi bita kajagari reka banagite gutyo kuri abona yuko ni ibintu nyine wajya ngo ntago bifite ubuyobozi bifite umurongo ntibifite amategeko kubera iki zisaga muri Ferwafa buri gihe tutaje tubura fasaga nk'izi ngizi Ferwafa na CAF ntago batandukanye Nyabana umugabo umwe harimo akavuyo. Njyewe rero kababwire ikintu kimwe. Dukunda kugaruka buri gihe ngo Assemblée Générale ya Ferwafa. Byose biba bifite inkomoko nkanga. Buriya wasanga Ferwafa yarebye uburyo abanyamuryango mu cyiciro cya kabiri baza bakicarira bagatuza imyanzuro igafatwa bagataha. Bakiyumvisha ko niba nafata umwanzuro bakawufatira ku ikipe y'intare nta kintu kizaba kubera iyihe mpamvu. Rayon Sport barabizi ko ari ikipe ifite abafana. Ndetse namaze gufata umwanzuro wo kwivuye mu gikombe cy'amahoro mu byukuri habaye guhungabana bararebye bavuga bati byari byo byose nituza guhengeka tugafatira ku ntare ntago tuzi intare se ubwa mbere mubonye zijandika mu bintu nk'ibi ngibi intare umenya nabwo babaye aba superstar ubundi bari bazwi bitinira mu cyiciro cya kabiri ntawuzi nimba bibwe nimba bibye niba bigumira hari nta muntu rero wari uzi ikipe y'intare muri polemique aha rero niho hantu haje Fabrice za Ferwafa bumva ko baza kujya gufata iminyanzuro yo guhunga Rayon Sport n'abafana bayo kuko intare ari ekipe yo mu cyiciro cya kabiri itanafite abo bafana baza kuzamura induru bibwira ko ariko gukemura ikibazo au contraire burya ufite abana bose ugomba kubafata kimwe yaba afite umwaka umwe undi agafite imyaka umunani kuko iyo imyaka umunani afite ubwenge ntabwo ariko ugomba kubitwara byari byoroshye nta nubwo twakabaye tugeze uyu munsi ahangaha Rayon Sport ifashe umwanzuro wo kwigarutse bahamagara intare abayobozi babo hamagara abayobozi ba Rayon Sport baze mwicare muganire ese nyuma y'uko Rayon Sport igarutse kandi wenda namwe mwaravugaga ngo kwa gatanu kiriyagiye mwari mwiteguye gukina Rayon Sport nayo ikaba ivuga ko kwa gatatu wabavaniyeho match kandi bari biteguye gukina hari nibyo badepanshe nk'abantu mwese duhurira ahangaha kandi turi abayobozi banyu twese dushishikajwe no guteza imbere umupira w'amaguru w'u Rwanda dukora iki ukumva uruhande rw'intare ukumva uruhande rwa Rayon Sport Ferwafa ikaba umucamanza ikajya hagati yo igatuza nk'umubyeyi ubu nibwo igiye kubikora kuko yabahamagaje nibyo ndi kuvuga ngo bakabe barabikoze bakaganira icyo kiganiro icyari kuvamo hagati y'abo banyamuryango babiri Ferwafa ikakigenderaho iyi match ari kuba yarakinwe nta n'umuntu n'umwe ufite intugunda ariko kuko agiye kubihengeka nyine niwe biri bucuramiro ikibuga ubu kiri kuri
kuri Ferwafa. Kandi yo match ugomba kuzakina. Ariko wondi Ferwafa nyencho nibaza nikira. Ntago bashobora gusoka ndi mwanzuro se ntabyo mwiteze. Mwanzuro uvuga kuti umwe aratsinzwe hari ka komeza undi. Nyina ni bahura kebuza kuvamo bawe. Ima uko ureka ngumbwire. Hari cyo bazayirwa bajya vuga ngo olinga olinga teza bakate pe. Byakwanga byarorera bya bakwandika amaru ijana bakwiye. Intare rakubita forufa nyamara. Intare zigomba kujya mu kibuga zigakina na Rayon Sport. Nitege icyagaruye Rayon Sport nago mukize. Kuki yagarutse? Yakungwe yaganiriye na Ferwafa. Nakareka. Niki zatuma match? Niki zatuma match kirimo najyo kirahari. Ikibazo kiri mu mpira wo mu Rwanda kiri simple. Nukuri twirengagiza twese kugira ngo buresa hahe ajyane mu rugo iwe undi nawe ngo yirinde kwiteranya n'abantu. Ferwafa nago yifatira ibyemezo. Iki kibazo gihari. Yes. Ruwango bigaragara ko abantu barinda gutegereza banza guhamagara barabanza bagahamagara hari ya de coup de fil za telefone ziva n'importe où muri make inama iraza guterana ariko umuntu yihenge kavuga ati yavuye mimi kavuga ati bimeze gutya nibarangiza babwiye toya nimubireke nimureke abo ngabo bakini cyangwa mu barore n'ibintu bya ntabwo bigaragara ko ubundi umuntu ufite direct position yo gufata icyemezo nka regreta nka Ferwafa yagakure kwa yicara gafata ibyemezo bishingiye ku mategeko nibyo nyine ntare zavuga ntago bikwire kuba bishingiye kuri sentiment ariko ibyo bintu nagenda yabivuze gusa n'abanyamuryango benshi kwicaye amategeko atubahirizwa kandi buri munyamuryango ashyiraho question mark ku mategeko nukubera nyine ibyo bibazo byose yarabivuze ibi bintu birasa nkaho baracyabivuga mu biganiro kwa bya buri munsi ibi bintu Kenneth arabivuga tubyihorere avuga ko ikipe yarenganye intare zaraje zirabivuga president sport hamwe gatangaza makuru hariya nawe arabivuga hari ibibazo bibiri dufite muri federation ikibazo cya mbere kiri ku banyamuryango bo ubwabo bitwa assemblée générale iri hitariho bagira mu gihe cyo gukora inama president kubera shuguri yifitiye akohereza team manager ariko wasanga impamvu yohereza team manager ko yabonye ko yitabiriye nyinshi nizigira umusaruro zitanga uretse gato reka tugendane akohereza team manager yakohereza team manager ibyemezo byafatwa team manager ijwi rye akavuga ati reka manze maze president wanjye niba ngazoka akajya kubaza kuri telefone yagaruka agasanga yamaze gufata umwanzuro ari ugusanga president akwitaba arimo kudinga miliyari atakwitaba ukagaruka usanga bari bari muri sale batoye byarangiye detsiyeri yuzuye arimo arabyumva abandi ni abantu bavuga bati asamburiza abaryari harya ubushize ko baduhaye 400 ubunanga urimo urabyumva natangiye gutegura gakoza akayabarira yewe nzatera utoki singiye kwitera ikivuzwe cyose ikivuzo cyose ndiyo bwana je suis d'accord urimo urabyumva pera wacu rero ufite ibibazo byinshi pera wacu rero hanyuma rero banyira gufata ibyemezo bakagira amategeko abarengera ariko bakagira ibindi bakora byitwa irenga yobora bitwaje ngo nta infrastructure dufite bagafata ibyemezo biri erone bikaba ari ibyemezo bigamije guha favoritisme gufavoriza abandi no gukandamiza abandi kubera ko nabo barinda kubanza kubaza rero ma nuko kubaza rero niko kagoye umupira wose wacu urwana ushingiye kuri telefone gusa asaba abo babaza ntago mpazi ariko biragaragara ko ibi bintu nase kwizigira umukuru w'igihugu ejo bundi muri kongere yaravuga ati natwe ahantu turi muri sport ntago hashimishije ariko turifuza kuhava tukagira ahandi hantu hashimishije aho turi ko hadashimishije n'inzego z'inkuru za leta zikaba zibibona tuzahava gute ko abawukoramo nyine bumva aribo babukora ko bataka hakaba none batawukoramo bawinjiramo kandi ruvuya ibi bintu bizacika gute ngo umupira wacu ugire isuku ubwo twafashe ke stade ko umupira w'amaguru tureke gufata sport yose football nta shortcut ibamo ayi bamo na igihe cyose uzi ni nko kwa kundi umunyeshuri muri class uri gutegura ikizamini cya leta yibeshyaga kopera muri class kandi muri lokali bazamuha atazakopera muri class bijya bibaho bijya bibo ugasanga umuntu muri class ari kugira 90% arabo wa mbere amanota y'ikizamini cya leta yazasohoka bagasanga nta nubwo bamukatiyeho umurongo ugakorwa n'isoni ngibyo bintu rero bitubaho igihe cyose muzibeshya iwanyu imbere aho ngaho mu rugo ntimushake kubishyira ku murongo
nago ku rwego mpuzamahanga uzigera ugira umusaruro ugeraho. Ari byo mureshya nkwano yavuze. Izo telefone rero mugeze igihari telefone kandi zifavorize telefone. Yaba ari ufavoriza ntacyazageraho. Yaba ari ukandamiza ntacyazageraho. So muzaguma muri sako. Ahubwo reka bagira inama Ferwafa. Timugazaje muhamagarwa. Mwamaze gusohora ibyemezo. Bajye ugisha inama mbere. Mwe mugisha inama mbere yo gusohora ibyemezo. Musohora ibyo tuzi bitari buze kwisubirwaho. Kuko birababaje cyane kuba uri urwego rusohora communique officiel. Uwo wafatiye icyemezo akaza kwereka uburyo ari wowe ufite amakosa. Ikibazo gikomeye cyane. Agukubita ingingo. Agukubita ingingo. Intare zashyize ingingo mu ibaruwa yazo. Eh. Fugufira yacanganye kiwe itivuvwe nti match n'ikibaye. So far so good. Reka nkubwire reka nkubwire. Kera niyo mpamvu leta y'u Rwanda nyikunda yakuyeho ibintu by'abagabo n'abagore ku Rwanda. Kera wazaga wigize ndigabo wagera mu ruguga ku bitari go gurushimo n'umugore wawe akaba kurusha imbaraga akagucinya hasi imbere y'abana uri papa abana babireba ntabwo ari kuzongera kwitwa papa ukubiswe na mama hano hari umugabo uba hano ubana na mama sugabo hari gasugabo kaba muri uru rugo nibona byumva bana hari umugabo uba hano ubana na mama ubana na mama ntagari papa kuko papa yagakuri kugira imbaraga rero ibintu byo kuzajya abanyamuryango rero urajya mu manga ubwo rero katubire kuko biri kuko hari reka nkubwire ninde wavuze ko niye hantu ho kwiyambura ubunyanga kuki ubunyanga mugayo umuntu nyine mbuze ukuntu mbikoresha muri football bivuze kutabinyanga mugayo kuburi muri football hajyamo ikimenyetso cyawe cyabi hwanyi yuko udakwiye kubinyanga mboga impamvu rero kwizigira avuga ibyo bintu hari abantu benshi baza mu pira wacu twavuga gatsi kabisa uyu mwese mukemeranya muti kawuti ibibazo birakemutse ewan yagezemo ni bahajyamo biruta birutwa na bihwanye na twitwitso byose ikibazo wenda sinzi uko mwe ko mubibona ikibazo ntabwo cyaba giterwa na system itari muri federation itarimo kuba hatarubatswe system federation buryo buri muntu wese cyangwa buri bantu bagiye muri iriya nzu bakurikiza system apana gukurikiza ibyo biboneye imbere ariko mugabo ajya gutorwa twamubwiye tuti nugera muri iriya nzu zabanze utera amarangi mashya muhindura amarangi yari arimo umenya ntabyegeza akora afata ikintu gihari hari system yubatswe ku isi reka nkubwire ruvuya no kuri pe abantu tuje tuganira tubwizanya ukuri niba dushaka ko ibintu byacu bigenda neza nitubanze twubahe urwego rwitwa amategeko mu gihe cyo gutora amategeko nimushaka muzakora asambure y'icyumweru ivugurura amategeko mujye mutora ingingo eshatu muzumvikane buri wese ashyiremo ubugorora ngingo musubike uwo munsi mu bwazi dutoye amategeko atatu aranditswe nibishaka bizamara ibyumweru bibiri amategeko mwishyiriyeho aragenga competition aragenga league aragenga imikorere n'imikoranire muyasese kandi abo bantu ngo nibo bifuza ligi yabo ariko asanga bayibonye ikibazo hari n'abadasobanukiwe reba amategeko asanzwe aharerega nimumara gushyiraho amategeko mugacura umurongo mwavuga ngo aya mategeko tuzayakurikiza uko ari urabyumva icyo bakubwira cya Ferwafa baravuga ngo iyo umuntu yikuye mu rushanwa ngo turamuhana baramuhannye kuko oya ukwiriye guhanwa se arahanwa oya haba kubemereza Rayon Sport kubera ko mfite abafana banjye benshi iri rushanwa ndarivamo namwe ntizaba successful hahita haza za coup de fil Jean Fidel ibyo bintu ukoze ni iki Jean Fidel umusaza arahungabana wabaye Jean Fidel agahamagara akavuga toke ndagarutse nciye mushingo nizamba nk'ababyeyi mwe ndagarutse so hakenewe ayo mategeko nashyirweho ariko abanyamuryango biyemeze kwiyubahiriza uko ari ubundi kera nakundaga abagabo bariraga izima hari umugabo wagurishaga inka kugira ngo aburane inkoko kuko abona agiye kurenganwa akavuga ati sindengana n'umwari ndagurisha n'ibyanye byose ariko inkoko ntundenganye kuki narengana ubundi abagabo nkabo twarababuze muri iyi minsi niba uri mu bintu ukaba ushinzwe kubishyira mu bikorwa ukaba usigaye ubwira abanyamuryango ukabona baravuga oya jya gushaka utundi turimo tw'amaboko ukora ugafi bakoze amakosa kuba wowe waba uri bosi wanjye nkakwereka amakosa wakoze mba nkubahutse
kuba uri bose wa uri bose wanje nje nkakwereka makosa wakoze mu byemezo wamfatiye mba nkubahutse ntago unya wahutse ariko nje ntago mashoboye exactly so abanye muryango rero turagenda kuri kwegura tureke kubanenga kuko buri gihe yo bande tubona bafite bafite uko ubonanye nakwegura ngo nyine singishoboye nicyo bivuze sibyo se ariko ubwo nanje niba mfashe ibyemezo kimwe bibiri bitatu bine bitanu bikaba bitagendanye n'ukuri nkaza mpora nisubiraho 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 imirizi nanjye ntabwo nshobotse sicyo bisobanuye ni ukuvuga ngo rero icyo navugaga amategeko n'amabwiriza ni ibyubahirizwa uko biri biba nta bya tegeko rya murabi niba ari ukuvuga ngo tugiye mu cyiciro cya mbere uwe usezeye bikaba binyuranyije n'amategeko nagende burundu niba itegeko rivuga yuko utazitabira n'ibihano bikurikizwa niba ari njyewe wakoze ikosa ubwo namenya ko nkora public apology nsaba imbabazi rusange ku mugaragaro mugane njyewe nemera ko hari amakosa nakoze habe kunoza imikorere kuko hari ibintu byinshi umva rigomba mbere yo gukomeza niba RBA inyirukanye ejo bundi igahita iyonyirika hamara icyumweru abanyarwanda batari ku kimwiruka na ruvu yanga dore mukozi kosa mukoza amabara kandi ntibazi impamvu yanyirukanye ari mbere kujya kugita ati ruvu yahagaruka icyo nicyo nagiye gusubiza ubwo amatari big problem wizigira rero hari utuntu tubiri ngiye kumubwira tuzatuma kugeza ubu bigorana ko byajya kuri wa murongo wavugaga ku buryo urimo avuga ijambo rye rikagenda uko ryakagiye uwo ribabaje akagenda umva hamanya nubwo buyobozi akagumaho nk'umunyamuryango akayoboka mu gihe tugifite ama ekipe yacu ari muri shampiyona y'ubwayo atihagije adafite ubushobozi buyatunga umwaka ugashira agakina faza ya retura akareka ibitabakinya akabahembera igihe bakabaho ubuzima bwiza bizagorana ko uwo munyamuryango yajya kwempoza ubwo buyobozi bwa Ferwafa kuko hari ikintu abutegerejeho niba umuntu agitegereza asambuleye generali akazayikumbura kwiza agakubitamo ikote akagenda nta gitekerezo na kimwe yanditse n'ikibazo agomba kuza kwempoza ubuyobozi bwa Ferwafa aho gategereje ya peridiyamu byagorana ko umuntu yacalenjinga Ferwafa de Ferwafa nabo abayirimo kuko bazi ko bafite faiblesse hari ibintu bimwe n'ibindi baziranye n'abanyamuryango amplisi bitari byiza byayo manyanga biragoye kwaza akagizana ubukaka n'ubushongora akajya hejuru y'abanyamuryango kuko azi ko ari ibintu bitari byiza basangiye bizatuma rero na Ferwafa rimwe na rimwe izigaca bugufi imbere y'abanyamuryango icya gatatu nimba uzi kurimo kandi ari wowe ufatira imyanzuro w'abanyamuryango uri hanze uyoboye ariko nawe ukabizi ko wicaye kuri iyo ntebe utaraje kuko uri competitive kandi ubifitiye ubushobozi hari umuntu wakuzanye kandi uwo muntu ari mu banyamuryango byazagorana ko wa munyamuryango wakuzanye wa mu challenging ngibyo rero yatemera uvuyanga avugaga turi kwizengurukamo bizagorana dufite ikibazo gikomeye ba bantu bigize bafite uburyo bwabo uvuga ruvuyanga ari perezida wa ekipe X kwizigira ni Y kanaka ni E undi nindi bafite imeza bicaraho bakaganira bakavuga ati umupira w'amaguru wacu ugomba guhagarara abantu bitwa ba Kensi na ba Haji bafite amakipe yabo wafata amakipe yo mu Rwanda si 16 yose akaba afite amakipe icumi akaba afite buri wese yikora ku ikofi bicarana ahantu bakajya inama y'iyo shampiyona ari amafaranga yabo arimo aragenda ashya bayareba ntabwo bashobora kwemera ko ntabwo babyemera ariko kubera ko ibyo bintu byizenguruka biragoye ko byakemuka nyuma y'imari nakuye mu karere tampi niba nkuraho mu mujyi wa Kigali it's okay there is no problem na amafaranga institution ntacyo bimbwiye ari amafaranga ava mu ikofi yawe ukabona arimo aragenda ashya bitewe n'ibyo akosowe nimba bigishoboka ko umuntu yihamagara akavuga ngo muha abasifuzi undi bakamubwira ati amanota duhe nawe tuzaguhe ubutaha niyo abo bantu buri umwe atagira undi nsina uwo mutoza ntimwibeshye ngo mumwirukane uwo mutoza ntimwibeshye ngo mumwirukane ibyo rero byose byandi twatangiye tuganira mu gihe bitarakemuka bizagorana ko umupira w'amaguru uteye komite nyobozi ya Sunrise ihagaritse Seninga true story ihagaritse Seninga true story komite nyobozi ya club Sunrise ihagaritse Seninga true story meyahamagara ubuyobozi bwa komite nyobozi arabwira ati
mbare kabiri numva sending yasubiye ku myaka. Oh yes. True story. Kwizigi. True story. Umuyobozi w'akarere yahamagaye umuyobozi bwa Sunrise. Wari bwumve nabeshye. Ubwo imyaka tumaranye bigeze bumva nabeshye. True story. Meye w'akarere ka Nyagatare. Statement irakazi. Ntagukara. Aho naho namenye. Aho niho wamenye. Aho namenye niho henshi. Oh ariko urumva. Nuvuga ngo mu bintu by'imikorere mikoranire. Habiri bikwiye kunozwa. Sibyo? Niba uri president wa ekipe ugafata icyemezo kiri sportif. Ubwo tumusaro twifuza ntitubona. Abayobozi babo kugera kwa karere rw'ingo gatanga inyenyeri turaguhagaritse iminsi 15 turaguhagaritse iminsi 15 turi komite mu gihe turimo turareba niba umutoza yagaruka cyangwa twashaka undi ubuyobozi bw'akarere bukavuga toya nimusubizeho sending rwafaze icyo cyatumye regis agenda ndatanga raporo nkabereka ku mashami bitameze neza minisiteri ya siporo ikavuga ariko wo mbite byanyu nagaruke naba ari utoza siko bigenda mu mpira wacu Ati mwaramutse ese ko muri abataramakuru muyatangaza none se mwatubarije ikipe iheruka gutsinda mu mwaka ushize ubwo